ntabwo nari ndi kure njyayo mara amezi yageze muri ni muri Afrika cyangwa ni hakurya y'inyanja ni muri Afrika ntabwo nigeze njya kure ariko burya hatari mu Rwanda abarahandi gusa nageze amahirwe nubwo ntagiye kure ariko nagiye nk'ubugungu bigeze nko muri 3-4 bine ubwo rero harimo ibihe digidi tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi Reka gusuze kandi nkwifurize ibihe byiza gukurikiza Isimbi TV nizere yuko ahuri umeze neza kandi uri amahoro niba utameze neza uri muratureba ndakubwira ngo ihangane komera niko bigenda ku isi uyu munsi biba bimeze neza jo kamera nabi nicaye kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu ahantu heza ndi kumwe na Digi Boy umugabo wabuze Digi ndarisabe Dino interview nkoze nishimye muri 2020 bya kweli Sa ni njye wakubuza njye nyine none reka mbibone muri commentaire. Njye njye nyine ari ukumbuye Digidigi. Ariko njye njye nyine ndahari nanye nari. Ubona ukuntu muri papa za baraba Digidigi ari he? Hazanwa ga episode urimo Digidigi yagarutse. Kandi njye nkaba nzi neza ahantu. Nabagamari. Urumva abavandimwe niyo waburi kure niyo waburi hirya na waburi hehe. Ku mutima ubuhari kabisa. Akantu ka diaspora ndakakubonamo kabisa. Oya nta diaspora nta. Kare. Oya ndo byaje akantu ka diaspora ugiye kumera nka wa muntu uva uva Kigali akajya benda nk'inyamata kuwa gatanu ku cyumweru akaza agenda kundi kuntu nkuta bi Kigali ntabwo ari byo oya ho muri diaspora kandi urabona ko rwose oya sabe oya Digidi amakuru y'iminsi amakuru ni meza ndaho mwebwe Natwe ni sawa. Narimba kumbuye bana. Kari tugukumbuye cyane. Sana. Abantu bawe basuhuze batere peace hano. Ndabasuhuje mu gukomere cyane abantu nshuti zanje. Ndahari. Digidigi yarabakumbuye. Narimba kumbuye cyane. Kandi yajaje nubwo atari gihe kirekire ariko muraje mu mubone. Ndahabaye. Biragenda nta kibazo muri famiye wowe mu kazi muri sinema byose. Biri kugenda. Bikanagenda neza cyane noneho kurenza uko jyewe numvaga mbishaka kuko ntibirakunda ariko mfite utumenyetso hari udusinye ko bishobora kuba byiza kurusha Digidigi rero igihe cyarageze turakubura ntabwo abafana bazi uko byagenze wagiye he nabwira ko wagiye muri diaspora donc urugendo rwawe rwabaye amahoro se niba hari rwagiyemo muri make ku bantu bagukunda cyangwa bibaza ahantu Digidigi yagiye bimeze gute bon nari nagiye mu bintu by'akazi gasanzwe nkora urabizi nkora igikono ibintu bijyanye na clearing and forwarding aha rero mu rwego rwo kwagura ibikorwa mu boss wanjye yamisemo mu bakozi benshi dukorana bajya hanze y'u Rwanda ambwira ko njya kwiga guhugurwa birenze kugira ngo tubashe kujyana n'igihe ntabwo nari ndi kure njyayo mara amezi yageze muri ni muri Afrika cyangwa ni hakurya y'inyanja ni muri Afrika ntabwo nigeze njya kure ariko burya hatari mu Rwanda abarahandi gusa nageze amahirwe nubwo ntagiye kure ariko nagiye nk'ubugungu bigeze nko muri 3-4 ubwo rero harimo ibihe Digidi nagiye muri Zambia njya muri Malawi njya no muri Kenya cyane ariko iminsi myinshi nayimaze muri Tanzania aho rero nagiye mfata igihe kitari kinini bitewe nuko wenda byabaga ari impamvu zo kuvuga ngo nabantu tujye guhura cyangwa se nibyo ngiye mu by'igihe gito ariko byo kwiga aho rero byagenze neza urumva ari ububaye n'umwanya wo guhura n'abantu bakina amasinema muri Tanzania wari umwanya wo guhura n'abaproducer bakora amavideo meza urumva byose nagomba kugenda mbaza bikorwa bite babikorera hehe gusa sicyo cyari kinyijyanye ariko urumva umwanya muto nabonye sinapfushije ubusa nashakaga amakuru ku buryo ntekereza ko fite bagaje nini nkurikije ifatika ifatika oya ndakwizeye katureye ikizaba ari kubyagira kose kugenda mu ndege nabonye dufoto ba post inzu ugenda cyabita mvuga ntiwasubira nanye nkumva ukuntu bimera ntabwo na post uravuga ugenda ujya donc uva mu Rwanda ugenda dufoto wadusigiye kuri WhatsApp kuri za stati wigenda ifoto nibyo narayi postinze ariko na postinze ikirango cy'indege nagiyemo gusa ariko nahara gafoto nabonye wicayemo nicayemo keretse nana kabonye kwa pasa bacha mwana ariko nara bwa kangahera bari bwa kabiri ngiye mu ndege buri reka ariko bwaro bwa mbere posti izi foto ndi mu ndege ariko ni sawa
biba ari sawa ariko ntabwo nari umunyenga nka nkuko nabishakaga ntabwo nari nicaye muri VIP ntabwo nari nicaye muri VIP uzakwicara muri VIP ukarya umunyenga noneho nari nicaye asigaye hose ni ukuvuga ngo yari ikazi hari umunyenga harangera ukumva inyuze mu bintu bimeze nk'amadodari yo mu kirere muri VIP sembo ntago babyumva wasinzi niba bititira nka kubera ko ntago uricaraye ntago nari nicaraye ariko nababenye tu nabo biratitira no kwa pilot biratitira ehe ariko kazi ariko cyari mu Digidigi kandi wicajemo noneho oya imana izabikora okay donc urugendo rwabaye ruhire byagenze neza urugendo rwabaye ruhire nanagezeyo ngira amahirwe mahura n'abandi bavandimwe umwe n'abamwe binaha niga ibyo nagombaga kwiga nkora ibyo nagombaga gukora amahirwe urumva sikure communication ibigenda neza ubuzima bwicuma ibintu byose ari sawa nta bibazo bikomeye nahuye nabyo okay wagarutse mu Rwanda ryari Digidigi maze iminsi itari hejuru y'ine Uzuko gikumbuye Kigali urumva agafresheri kari muri Kigali agafresheri kari muri Kigali abantu benshi tudaherukanye byanze bikunda cyane ntabwo ari ibintu bikaza ariko urumva ukaba yambaye nk'abajene nyine ngiye nakunze ukuntu donc urabona ko sabe nta gishya gusa igisirimu cy'umuntu byanze bikunze agirana akabona imico idasa n'iwabo hari ibyo yiga byiza hari ibindi usanga bidasa neza ariko ntabwo ahantu narinda ari ibintu bikaze n'abantu rwose bagenzi bacu navuga ko nta bintu bikaze badusumbye ni ikihe gisirimu wahuye nacyo kuva ukiva i Kanombe kugera iyo wagiye mu bihugu bitandukanye kuva nagira ni igisirimu nahuye nacyo ni igisirimu cyo guhahira ahantu heza kurya utuntu duke ariko twiza kuba ahantu hato ariko heza utuntu twa za fromage na za cappuccino ntabwo nigeze ndya ibintu bikaze nizere ko za fromage na bya cappuccino ibyo se ariko icyo nabonye cyo hari nk'umuntu usura ugasanga afite ahantu hajya kungana nk'aha ariko ibintu afite mu nzu ari ibyo akeneye ari ibyo akeneye ugasanga umuntu afite ibintu byinshi ariko wabireba ugasanga byari ibyo ntabwo bameze nkatwe usanga umuntu afite umugore n'abana babiri ariko yaguze amasahani 30 haza abantu 32 n'ubundi akayatira ugasanga afite amatasi 18 n'ubundi aratiri cyangwa ugasanga ntibanayanyweramo kandi uko umwaka ushize ava kuri mbode ugasanga ibintu nagiye ngera ahantu nkabona igisirimu afite ni igisirimu gikenewe kandi kudasesagura kubaka inzu y'ibyumba 8 kudasesagura abantu bateka ibyo bari bumare ukamusura wamuteguje niyo utamuteguza ariko ukabuza yuko utagomba kuba ikibazo iwe utuntu nk'utwo nagiye n'udusirimu kabisa ariko ukuntu by'igisirimu nuko nta buryo wenda bafite rimwe na rimwe ariko ibintu byiza ndabizi nuko wenda hari igihe umuntu aba atabasha kubigeraho ku rwego runaka ariko nawe ubwawe wabibona wari ukumbuye iki mu Rwanda nyuma y'igihe kinini wari umaze ngira ngo byawe bigiye gukabakaba umwaka amezi harimo menshi hafi njyewe ikintu nari nkumbuye kongera guhura n'abantu duhuje ururimi tuvugane ikinyarwanda kandi duhuje umuco twicara tugasangira icyo nakwita ko ari ubuzima busanzwe bwa buri munsi butarimo icyo bita inarijye butarimo kwikunda butarimo gusanga buri muntu habayeho nk'ukundi kuntu nta kwisanzura ngo wicare wumve kuryohewe hamwe uganira n'umuntu ukumva birakubangukiye narimbikumbuye warakumbuye nde kurusha abandi bose narimbikumbuye ndimbati nari nkumbuye abahanzi muri rusange cyane ariko igifaru cyanyu cyane na Ndimbati nkumbuye so gatoya numva igifaru cyacu na Ndimbati n'abandi bantu b'abajene abavandimwe muri rusange nari nkumbuye abantu b'inape cyane abafana rero barakubuze pe sinzi niba nawe ndakeka warafata umwanya wo kureba pasava nk'amasaha y'umugoroba wavuye mu kazi wakitse imirimo ubonaga ko abafana babaza Digidigi yagiye ariko nashyiragaho nanjye komantere kuvuga uti ndahari ndaje nashyiragaho komantere
abantu bose abantu bose bandikaga yuko bankumbuye narasomye komantere zabo nkabasubiza nkabasubiza nkababwira nti ndahari nzaza bitumye nanashimira papa Sava ntiyanyirukanye kubera yuko arababitekerezaga gutyo ariko nani bakumva yuko ngo papa Sava yakwirukanye nari bubikubaze oya ngewe nari nagiye abizi kandi ngende ndi muri aferi z'akazi ndi muri aferi muri aferi tuziranyeho mwarana wibonyeho mvuze twari twarakoze bishoboka ntabwo ari ibintu byari byatunguranye aho rero nari impari nari impari kabisa urumva ari cyo nashaka kusubiza ba bantu banyu ngira ngo digidigi ntabwo ubereyeho wowe ubereyeho bo kugira nyine ngo bishime nawe urya amafaranga nibyo kugira ngo amacyabonetse amacyabonetse nabo bishime nabo bishime ariko nabo bayabone nibyo nibyo sibyo se ariko natwe turabasengera kugira ngo byibuze umuntu bigo mu ijana rye akajya kuri YouTube akatureba Imana ikomeze imubashishe imuha amafaranga menshi imuha amafaranga akomeza turebe ubwo harabatekereje bati papa Sava buriya yaramwirukanye kandi papa Sava nzi uko atagira uwo muco wo kwirukana umuntu bamenyanye aramukipinga uko byagenda kose bo urababwira iki hari niba yarabyumvise akavuga ati ngiye narabisomye buriya papa Sava ntiwamushaka ngo umubure nanjye ntiwanshaka ngo umbure byibuze unambaza uti ko tutakubona byagenze gute ni kenshi tuvuga amanimero yacu ya telefone dufite ama social media platform zimwe na zimwe dukoreraho zitandukanye Digidigi.rw niyo nkoresha kuri Instagram ntabwo wanyandikira ngiye ngo mbure kugusubiza kubera ko nta mpamvu sinkoreraho business nta bintu bikaze byatuma ngewe nanga kujya na telefone buriya ufatishije nimero yanjye ukampamagara ndakwishyura twaciringa aho rero nta kibazo ugiye nigeze ngirana na papa Sava ntiyananyirukanye ntabwo nabuze kubera ko ari izindi mpamvu zari impamvu z'akazi kandi naje ndahari ubu noneho akazi uretse ko wenda bitameze neza bitewe n'impamvu z'ibihe turimo birasaba kubisabira uburenganzira birasaba kubikora muri condition zijyanye n'igihe kuvuga ngo hari message zigiye gutangwa runaka tukabikora mu buryo bw'umurongo bashobora kutabona byiza kurenza ibyo wenda babonaga mbere cyangwa kubera ibihe bya corona urumva ntabwo byemewe kugira ngo dukore mu buryo bahurire hamwe abantu bahurire hamwe mwe mwakinaga muri gukinira ku kabyeri narabikunda dupasaje tugira gute ariko ikiriho cyo bishoboka tuzabikora bishoboka tuzabikora kandi byiza noneho kunarenza ibyo babonaga turahari abantu badigidigira muramubona mute barakubona gute ndasanzwe hanyuma digidigi iyo umuntu agiye mu mahanga urya akenshi ijisho rigiye rigiye kuzinduka ariko no kugira ibyo rivana yo ryabwira abandi bantu ni iki kintu gikomeye wahigiye gikomeye mu buzima busanzwe ukavuga wavuga uti reka nkibasangize nahigiye hari abajene by'umwihariko kuri baba kuri YouTube nahigiye ibintu bibiri bikomeye cyane bikaze ikintu cya mbere ni ugukoresha neza igihe gukoresha neza igihe nk'ikitazagaruka ukiha gahunda z'ibintu ugiye gukora kandi mu nyungu ukibanza birumvikana ukareba n'izindi zigenda ziza ku muryango ariko n'iziri rusange ntuzibagirwe kubera yuko iyo ushatse gukora wenyine ntibyemera ariko ibintu byose ukabiha umurongo nibyo byandi byo kuvuga ngo digidigi uri hehe ndi Nyamirambo ngwino nde ngwino dutwika ngwino dutwika dutwika ibiki gukoresha neza igihe sabe rwose iyo ubirebye usanga ufasha umwanya umuntu yataye mu bintu bidafite agaciro iyo ubaze usanga niyo wakwicara ukabyibushya ibitekerezo mu buryo bwo kuvuga ngo nkora iki wenda ukibaza icyo buri munsi nkora iki ntukibona aka kanya ariko uwo muganiye wese ukagenda uvuga uti reka numve ko ari cyo namukuraho icyo ni ikintu cya mbere nahigiye ikindi kintu cya kabiri kudasuzugura akazi kudasuzugura akazi uko kaba kameze kose utitaye ku cyo sabe gashobora no kuba kadatanga ibiceri aka kanya ariko gafasha mugenzi wawe kubona iki ibiceri mugasangira inyungu sinzira mu cyo nshatse kuvuga ni ukuvuga ngo njye nagiye ngira ahantu nkabona umuntu afite umugore n'abana babiri ariko acuruza amazi yo kunywa akicara akakubwira ati jyewe ntangira tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere curuza aya mazi amakarita atatu cyangwa ane nkagerageza kugira imibare mu nyungu nkeya nabonye kuko ndiyakira nkaba nzi ngo ndinjiza amafaranga 2000 ku munsi njye 400 umugore n'abana babikire 600 500 nyashyire mu bwishingizi runaka ni kimwe n'ani koperative muriyemo n'abantu aya naye abe ayingoboka mu munota wose nagira ikibazo nyabike agahita ambwira ngo iyo umwaka ushize ngiwacu mu cyaro nkagura byibuze imifuka ine y'isima
bakayitera ahanana. Cyangwa si imyaka imishize basha kuvuga ngo umwana wanjye yigaga mu ishuri riciriritse agiye mu byisumbuyeho. Cyangwa se byibuze mbashije gufasha undi muntu ukenye ku inyuma yanjye nkamuzamura. Abitsa amafaranga make. Kandi akora akazi twita ko dusuzugura. Hariya barenze ibintu byo kuvuga ngo nizi ibi. Bimujya kumva umuntu ngo paka ngo nirwe nambaye amakosti ngo kugira ngo banyemere. No, hari umuntu aricara akakubwira ati giye ushati y'umweru n'itisi y'umukara nzajya mbyambara ngiye mu gusenga, ngiye gusura abantu, ngiye kugera gute mu minsi isanzwe, nambara ibisanzwe nkora akazi kose, ntibasuzugura akazi kandi babaho bikemera. Icyo kintu nacyo narakibonye, icyo ni kimwe. Yego, ikindi kintu nahigiye gikomeye cyane ni ukuba. Njye sinagezeyo ngo nubahane n'abantu, sinagezeyo ngo ugire gute, ariko nagiye mbona abantu babaho bashaka kugira ngo barire ku bandi. Numva nabyo ni ibintu bitari byiza, kandi noneho bagafashanya. Njyewe natunguwe n'abantu twagiye tuganira akambwira ati njyewe ngeze aha ngaha nta noti ijana nigeze nshora muri business nkora. Byagenze gute? Papa Sava na Sabe na Ndimbati na Chita baricaye bantiza amafaranga mbabera honnête, ndakora ndayabasubiza. Ntabwo nkavuga ntibishoboka, akavuga ati birashoboka. Ni ukuvuga ngo bo barasunikana barafashanya ku buryo icyo umuntu atekereza bamugira inama. Ntabwo ari byo kuvuga ngo ngiye ngo mbone ushatse gutera imbere nsenye ibyawe. Oya, barunganirana. Niba ufite YouTube channel ukavuga uti byanze bikunze kugira ngo abantu bayirebe, nuko abavandimwe baza bagatanga ibitekerezo, kandi ibitekerezo byubaka. Ibitekerezo bitanga experience mu buzima, byunganira abantu, bibinjiza mu buzima busanzwe, bibazamura mu buryo bw'imitekerereze. Ukubaka iyo platform abantu bose bayijya inyuma, bakayijya inyuma, kandi bagakunda ibintu by'iwabo, bagakunda ibintu by'iwabo. Sabe, biratangaje. Ugira nka gutyo ukabona umuntu akoze nk'akaduka, adoza imyenda myiza, acuruje inkweto nziza yakoze, twese tukaca tukiyitira. Ntagira umuntu n'umwe umuteza imbere, ariko bo baricara bakavuga bati tuzagura iby'ahandi tubanje iwawe. Noneho ugasanga niba jyewe mva hano nkajya kunywa nka ji wenda nko ku Kimironko, nubwo atari bibi, ariko wa muntu uyifite muri karitsiye niho ahera. Ugasanga akorera hano hasi ata hejuru, kugira ngo adakoresha amafaranga menshi yitiki. Ni ukuvuga ngo bagira utuntu mvuze. Numva rero ugiye kuduhaho ibitekerezo, kubera yuko abajene aribo benshi bari kukureba. Akazi karabuze, ntabwo ari mu Rwanda gusa, akazi karabuze pe. Ariko hari uburyo bwo kubona amafaranga make, ariko akazi. Yego, wagiye muri ibyo bihugu bitandukanye, by'umwihariko wabaga muri Tanzania, haba abantu bazi gukora cyane, kubera ko ni igihugu nagezemo b'abahanga. Usanga azi igiswahili, icyongereza cyumva gake, ariko nibura cyumva. Nubwo yaba atacyumva, aba ari umuntu uri smart mu mutwe. Kuba smart ni bya bindi bavuze byo kudasuzugura, kwakira ubuzima uko bubayeho ukabanamo nabwo, ariko uri smart. Uzi icyo ushaka kugira. Yego, hano hanze hari abajene benshi badafite akazi, ariko u Rwanda rurimo imirimo myinshi. Hano twicaye kuri hoteli, harimo imirimo myinshi. Yego, nubwo utakomanga ngo bakwangaje, ariko birashoboka. Ubwo ufatiye aho wanyuze muri ibyo bihugu, ni nk'akahe gatekerezo wenda waha urubyiruko? Agatekerezo ubwo uruti wenda warangije kaminuza, yego, ariko hari icyo wakora kikwinjiriza ibihumbi 50 ku kwezi, cyangwa se ibihumbi 30, ariko kuri 30 uzamuke kugeza igihe uzagerera aho ushaka. Warangije kaminuza wari ku rwego rukaze, kuko urumva ibitekerereze ye ifite indi ntera iriho. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, afite experience y'ubuzima mu buryo runaka bwo kumenya icyo akeneye. Byaba bitangaje waragiye mu ishuri ukajya kwiga kugira ngo uzasabe akazi. Byaba ari ibintu byiza waragiye ku ishuri kugira ngo uzabyaze umusaruro ibyo uzavanayo. Bitume ahubwo mbanza kubwira umuntu wese uri ku ishuri, iga kugira ngo umenye ibintu wikwiga kugira ngo ubone diplome. Iga kugira ngo ubyaze umusaruro ibyo uri kwiga, wikwiga kugira ngo uzajye kubwira umuntu yuko uzi ibintu. Aho rero ikintu nabonye kinini kandi gikomeye cyane, ni ukubanza kubyibushya ibitekerezo kandi uhereye aho uri, ku cyo ushoboye. Nk'ubu urugero rworoshye tuvuge, uvuze ngo abantu bize kaminuza, hari umuntu wize
wize ibijyanye no gucunga umutungo uri hariya no gukora imishinga ariko utazi kuyikora hakaba undi muntu wize ufite ibitekerezo byo kubaka imishinga ariko udafite igishoro hakaba undi muntu wize ibijyanye no kubyaza umushinga wenda umusaruro ariko utaza wakorerwa hakaba nabandi bafite icyo bita umutungo amafaranga ariko babuze ikintu bayakoresha jyewe nabonye ibyiza abantu bakwicara tuvuge nk'itsinda ry'uwabana jyewe sabe kubera ko n'izi bintu bya food science muramutse mumpa ibijumba cyangwa mukama ibirayi nabakubitira formule nziza hariya nkabakorera ibijumba nkabikoramo amabiswi namara kubikoramo amabiswi ariko kubera ko nyeneye Norberi mu marketia w'umwartiste nzahita mushyira ku gikombe nzafataga ko ubwo nzashaka umwayiti umwayiti n'ubundi ni wa musore wize hano muri kiste duturanye nawe ufite agakompyuta duturanye nawe ufite agakompyuta twicare tumushyange ibitekerezo tumwire tutubwo udafite igishoro wowe ugiye kudesigninga envelope udesigninga etikete ushyira hariya nurangiza udufatire digidigi umudesigninga umukubite ku dukombe cyangwa ku masashe cyangwa ku mifuka aza twamamariza ibintu kuko azwi ariko ibyo byose bikaza guhura na wa muntu wize accountant wize ibintu by'imishinga ugomba kwicara kare ukuntu umushinga ubyazwa umusaruro byose mutagetinze umusaza cyangwa umukecuru ufite hektari mu cyaro urimo guhinga itsina zitera cyangwa uvuga ati ngiye guhinga imyumbati yerera imyaka ibiri mushobora kubwira muti hano uburyo bwo guhuza ubutaka biremewe twahinga imyumbati cyangwa ibirayi mu gihe cy'amezi atandatu twazutangiye kurya kumusaruro tukaba dutangiye gukora iki wa musaruro ikiriho babantu yori bane biceye badesigninze umushinga neza ubwo bikozwe na wa muntu ntekereza ko harano bashobora kujyana iyo project kemera cyane niho rero bigenda gute usanga bakompetitinga muzabyumva ubunyobwa bugenda buviri yepfo ukaza bukabikora inanga tukaburya ku mafaranga menshi ugasanga hari amakonfiture turi kurya ku mafaranga menshi ugasanga ibiki ariko ikintu cya mbere kubera ko hatari amafaranga ngo dufore dushobora gufata bike dufite hano tukabibyaza umusaruro ariko byose wica avuga ngo ngiye kubikora ndi umwe sabe ntabwo biri bworohe kubera ko biragusaba igishoro bigusaba ibitekerezo birenze kubera iki mu Rwanda dukeneye ibintu byiza biri kuri standard kuri standard kugira ngo rero ubone ibintu byiza bijyanye n'igihe biragusaba birahenze ariko ntabwo byaguhenda muri batatu cyangwa muri bane kuko mwebwe muzana service none za service akaba arizo mucuruza mu buryo bw'ibiteke by'ibitekerezo n'ubwonko nabibonye muri muri Malawi ntibirakura cyane ariko usanga abantu muri quartier bafite utuntu dutandukanye tw'amaproje mato mato inganda ntoya ariko zikora ibintu byiza bikaze n'urugero rutona n'inguhaye bo ukicara ugasanga rwose ibi bintu tugura mu alimentation bihenze ugasanga barabyikorera kandi byiza competitinga mu mahanga aho rero nabonye wa icyo cyabaye ikintu cyiza ikindi kintu cya kabiri nabonye cyiza n'ukwemera kugirwa inama kudatsimbarara ku bitekerezo aho guca bugufi nyine ukumva guca bugufi wo kuba igitekerezo cya digidigi ukuba icyanjye kuba arega ukana profit umuntu ufite akazi ukamubwira uti kwa rukuntu bitekereza byagenda gute uzi ko nk'umuntu ashobora kuza urugero agakora nk'uruganda ariko ukicara ukamuha igitekerezo akakubwira ati numva cyubatse neza ngo ntitugire ukuntu shyiramo ibitekerezo byawe birakunda nabyo cyane kureba ikintu kikirambye cyejo ikintu cyejo umuntu ntahita avuga ngo ya ngo giye ngo kubera ko ngo nabonye akazi ngo muri ministeri kuko nize amategeko ngo byagenda gutya ushobora kubariza amategeko ariko ukanayigisha ntuje kuburanira bari mu manza si byo se nibyo sabe nibyo digiti hari akantu bavuze keza ikiganiro nashaka ko kibanda ku rubyiruko kubera yuko wagiye guhaha ubumenyi ni n'ikintu umuntu ukora neza umuntu aguhaye akazi ko kwamamaza wawe mukorera neza nagerageza kubera ko uramutse marketing nk'akajuice kabisa amubwira uti yije kuva navuka niyo ya mbere nyoye iryoshye kurusha izindi zose akabyumva kandi nyine ari marketing kugira ngo bimwumvishe nyine anaryoherwe koko hari ikintu cyo kudasuzugura akazi hari inkuru nabonye ngira ngo ni ya BBC niba atari CNN y'umuntu y'umujene wo muri Nigeria warangije nawe kaminuza ariko akora akazi ko kumesera abantu mu ngo we donc akora service we ni mobile umwe hariko we nukumesa umupira ntukwedo araza kwa nukwedo nuwe nkawa undi namwe sakagaya ko gatishati kawe keza ngusanga kabaye nkaho gacamo yego ariko umuntu akumesera ugasanga nyine kakwedutse kakawe ugasanga ijosi riragera
yarangije kaminuza ariko nako kazakora arazi wawe agakomanga akabaza niba ryo mufite bimeswa hari bimeswa ni machine afite naka machine nako agenda sunika gendana niba muzubuye oya twebwe hano dukoresha imashini ahubwo ateko ngaka ndagafite ndagafite umva yashoye udufaranga duke ariko icyambere nkeka ko yahereye ku gitekerezo kiri mu bwogo cyuko we yageza akamesera abantu nano muri Kigali birashoboka kubera yuko kumesa kumesa digidigi umbwiye ngo yinze nkumese ni 300 by'amafaranga y'u Rwanda amaki bivuze ngo ni amadolari hafi 4 cyangwa 3 n'igice yego kumesera umuntu kandi niho amara amasaha 3 mesera umuntu ku madolari 3 cyangwa 4 ukoze uwo mushinga wo kumesera abantu nubwiye guciriritse ugafata abagenzi bawe batatu mukwihuriza hamwe mugakora akagashinga ko kumesera abantu mugatangira ibitoya byoroheje wende mukazagira no ku machine noneho yo kumesera abantu kwazayitereka hano muri karitsi nabandi bameshesha imashini cyangwa batayifite bakajya baza kumeshesha wawe ntibyakunda ahangwa niho nshaka ko umvisha urubyiruko ko cyangwa bimo barakureba ko yego biragoye ariko birashoboka ko umuntu yahera ku bushobozi buke afite ahere kumenya afite nubwo yakuye mu ishuri akiteza imbere ugureme muri bwa buzi cyangwa muri kakazi abantu bakora nakahe gakorwa n'abantu bize kandi katagakuye kuba gakorwa nabize kubera ko intahanga twebwe bagasuzugura haratuzi dukorwa n'abantu bize yego ariko intahanga abantu bize basuzugura urugero kudoda inkweto kudoda inkweto ntabwo ushobora gufata inkweto yangu iguri 70,000 nujya kwidodesha uyidodesha ku muntu utazi kunyorosha neza ikoroshi sibyo ngo ashyire mu rudodo kandi rugendemo neza hari abantu bize badoda inkweto bashobora kuba bayishyiramo ikiraka cyangwa bakakora inshyashya kandi barize hari abantu bize bashobora kuba bakora mu tubari akaza agasukira umuntu byeri akamubwira ngo yisubize irakonje akayigarura ngo genduza n'umunyu akabusubizayo urusenda mwakize mu rwinshi subizayo hanagura ha kandi n'umundi nawe yakira intoki akashyira kana kayihanagura bikemera ariko akaba yarize agaha abantu serivisi y'ibyo kurya sibahari cyane hari abantu bakora ibintu byinshi bitandukanye nkuko bivuze kogosha ugasanga umuntu rwose yogosha abantu bari ku rwego rukomeye cyangwa ruciriritse kandi yarize ntugire ngo umushinga ni mutoya umushinga muto ni umushinga umeze ute ni umushinga utunguka cyangwa umushinga utarakura niwe unita muto ariko umushinga uba muto bitewe n'umuntu ubona kuko jyewe niba ndi ku rwego rwo kwicara nkavuga nti nabasha kutwerera umuntu 5,000 nabasha gufata umwana wanjye nkamwishyurira ishuri akanywa amata y'inshyushyu mu gitondo agiye ku ishuri nkora akazi wita ko gaciriritse kubera yuko nkorera mu nzu y'icyumba kimwe na salo aho ngo bibara nabi mu Rwanda baranasekana abantu mu Rwanda barasekana ariko isi tugezemo ni isi yo gukora utuntu duto ariko twunguka cyane tuguha yo kurya urugero rworoshye uzarebe nk'abakora Apple ni uruganda rukora nk'iyo telefone yawe nziza wakagombye kubona ubureme kubona igiciro cyayo ariko rungana gutya ariko uko kaba gato niko gahinda kandi gahetse ibintu byinshi ntihamwe uzajya usanga inganda za kera kwabaga rufata umurenge wose ariko ubu umuntu aricara agafata ibyumbi bi 2 na saro ariko produit ivuye muri icyo cyumba ikaba ari produit mpuzamahanga wireba rero umushinga ngo uhite mutoya kuko ukorerwa hato wiye umushinga ngo uhite muto gukorwa n'abantu bakeye cyangwa ngo useko umuntu wikorera akantu gaciriritse guseko nta kantu gaciriritse rega kari none se sabe niba umuntu ari umumotari utekereza ko abantu bose bazi gutwara moto ntabwo abantu bose babizi hari n'igihe umuntu aseka umuntu ngo ngo w'umumotari nyamara utagira perimi ukamuseka utagira iki utagira perimi kandi perimi ya moto nayo ntiyiyoroheje n'abantu basekana kenshi abantu basekana kenshi ntabwo bafite ijo wabo harambye nta nubwo baba basobanutse mu buryo kuvuga ngo barya ibyo bakoreye urugero shobora kuba ngenda umufundi ku ishansiye nshinzwe kubara amakamyo bamena kuri ishansiye kubera ko bamena 15 nkabara 17 nkicara ngaseka umuntu ukora akazi yavunitse yanashyizeho ubwenge urumva aho hantu ntabwo gemba ndi mu nzira yatuma aseka umuntu kuko ibyo bintu nkora ntibirambye ndaniba sinanasobanutse ariko ushobora kuba waricara ukavuga uti gesabe reka nze nganirize abavandimwe twubake sosiyete dutanga ibitekerezo byiza dusangiza abantu ubumenyi runaka dufite binyuze mu murongo wanjye wa YouTube hari uburyo utanze umusanzu hari uwakumva ngo wize kaminuza agahita yibaza impamvu utiyamamaje ngo ube umudepite akumva yuko kuba umudepite ari byo byakunguka kuruta ibi akirirwa arwana no kuvuga ngo ngiye ngo yakungu nambara amatisi ngire oya akazi nako ukoze kakakugaburira kakuzuza ibibazo kakabuye ibibazo ibisubizo by'ibibazo byawe ngira ngo niko mbyumva niba rero mbivuze neza wenda nuko nk'abajene rwose ikintu cyo kureba akazi ukacyita gito
ikintu cyo kureba umushinga ukawita muto kawping nabwo ari byo iyo urebye inzu y'ibyumba bitatu na salo witubaga ngo akakazo siko umuntu avuga ariko none uzamenye ikamyo y'amabuye uzana abafundi bubake akameze nkako ngako turebe turebe akazo n'abantu bake bafite izo nzu suko batazishaka nuko ubwo dufite ya myumvire yo kureba ikintu ukakita gito ukagize usuzugura ariko utabanje kukigerageza ngo urebe uburyo gikomeye yego aho rero numva nta wasuzugura akazi uko kameze kose reka nshimire digidigi kuri ibi bitekerezo ni byiza cyane ko nk'umunyarwanda wagiye hanze ukaba hari n'ikintu nibura ugarukanye mu mutwe ubukire bwa mbere mu mutwe ubwa kabiri ukaba inshuti cyangwa abantu umuntu aba ari kumwe nabo kuri uri kumwe na timu ya papa sava kuri papa sava abafite nibwo bukire ntabwo ubukire ari amafaranga nibyo ko amafaranga araza agaca amafaranga ni umushyitsi umuntu urayabona umuntu urayabona ejo akazi digidigi ikintu nsoreza no kukubaza uzasubira we ryari yego akazi karakomeje ariko se niba gukumbura bazajya bagukura he social media zawe ari nabona goda posting nko byari bisanzwe gupostinga ni byawe nibyo kuba focused ku kazi urumva jewe ntabwo n'ubundi ntabwo nkundi ibintu bya social media cyane ariko ndagerageza na benshi barambira batu posting ibintu bidasa wenda na profile yawe kuko je sinzi guselecting ama ibintu byo gupostinga kantu kose mbonye keza ndagakubita amafoto mu kanya ya posting aha ubwo nuko kuvuga ngo abantu baratangira bagire gute bayarayikinge bagire gute era wagifite nibyo barano bya original ariko nako ntabwo twegeye ariko naragushimiye ese urumva bimeze bite no ni at distance ndi at distance Oya Jenny bazaga niba twumvikana nta hantu nibazaga niba twumvikana ndaza kumva ukuntu ijwi risohoka rinyuze muri ibi byuma nayo n'indi ntambwe nziza urumva kugendana n'igihe ni byiza ariko rero hagataho nicyo nashaka kugira ngo giye mvuge ni byiza ko umuntu yagira kugenda ntabwo nahita mvuga ngo ni ryari kubera yuko hari ibyo tukiri kunoza ibyanjyanye byari kwiga akazi bivuge ngo ngomba kubanza ngasharinga nange experience ku bakozi bagenzi banje kuko ubutwe twarenze ibintu byo gukora mu buryo buri buryo bw'u Rwanda turashaka kugira ngo twagure tujye muri East Africa aho turakorera ariko none twagure mu buryo bwo kuvuga ngo twatake n'Ubushinwa twatake n'Uburayi gutyo no muri Amerika dutangire kuwakorera bivuge ngo rero ndacyafite umwanya wo kubanza gusharinga experience abantu nazanye no kubwira abantu rega yuko mpari kandi ubu ngubu none nazanye service zikaze ibintu dukora nabandi benshi barabikora ariko ubu twe turi kubikora neza kubarusha kubera iki nuko jyewe namenye ibanga ry'ukuntu bikorwa mu buryo bwiza butavunanye kandi bitanze amakuru ku gihe byihuse icya kabiri nabonye ni uburyo umuntu yabijyamo aramutse atasanzwe abikora kandi bikemera kuko urumva iyo nigeze kukakubwira kera mu minsi yashize si kera hari igihe uhura n'umuntu akakubwira ati wowe iyo cyane cyane biba ku bantu bajya mu bintu by'Imana cyane umwe abyara abana benshi muririmbana muri korali ariko ukabona mama pasteli cyangwa se undi muntu muri korali yifitiye babiri iyo umubaza ngo ubigenze ute arababwira ngo mbona Imana ngo nibikora siko savuga ariko mu byukuri aba yarinyabije bakamukubita nk'agashinge wenda k'amezi atatu cyangwa yaragize ibyo rero twe tumaze kubirenga umuntu nakubwira sabe bigenda gute kugira ngo YouTube ucano yunguke genda kubwira kubera ko atazakora content yawe sabe mubwira uti uragenda ugafungura gutya kuri YouTube bikagenda gutya ugashyiraho ibiganiro biri muri uyu murongo bimeze gutya ukabyamaza utya ntago bizatumaza ngo atware ayawe sibyo ishyamba ni rigari abantu bose bahiga urumva rero ge hari nabo turi guhura bakambwira babagahe nkababwira bimeze gute ngatangira kubaha experience ntoya bivuge ngo rero kugenda umuntu atoyo ukeneye ibitekerezo ugushaka kuri Instagram yanjye amazina nayabahaye yego ni digidigi akadomo rwa noneho nge dusangira experience ntukeneye kumpa akazi regaza ntukeneye kumpa akazi aze maze kubimenya natanga service nziza ubu okay ngo rero kwamamaza agapfukamunwa kabisa iriya publicity narayitinye iriya agapfukamunwa ucuruza udupfukamunwa uhereza abantu ngo bipime udupfukamunwa kandi nawe ngo bipime reka dushimire digidigi dushimire abafana be ni benshi narabonaga kuri papa sava mukomanta nguye umuhe ikaze ari mu Rwanda bamukeneye ibitekerezo nk'ibi ngibi n'umupapa wumva kandi ukunda kuganira ukunda kujya inama ibitekerezo mukeneye ibyo ari byo byose arabiguha musange kuri Instagram ntabwo ndi buguhe nimero
ari kuri Instagram ari ariko nimero kuri Instagram ndagusubiza nka nayo ubu ituyemo urumva ko ari Sava cyane baze kuba nta bintu bikaze Digidigi kangushimire kandi nkwifuriza amahirwe masa mu Rwanda ndabona rwarakuguye neza utangiye kuba inzobe nabivuze ariko sinahinduye amavuta nisiga nubundi baza ahubwo nangwa ngana amatayishyushye reka y'inyange Inyange hari igerayo inyange iraza baranayikunda cyane na amatavugwa na amatafitizi ntari kabisa okay ni fresh kabisa Digidigi wakoze cyane rero yego ndagushimiye nawe shimiye umuntu wese uri burebe iki kiganiro commentaire yawe ni ingenzi ibyiza twavuze ubishime aho utanga inyunganizo twunganire ariko ikiruse byose dukeneye ko natwe mudufasha none tukagira ikintu dukora kandi tugakorana namwe ubwo rero mu izina rya nge bwite ndishimye kandi ndagushimiye nawe Sabe wampamagaye nakagaruka kabisa urakoze cyane Digidigi urakoze nawe Sabe peace